Yakandagiye ku kibuga cy'indege cyo mu Bugande mbere y'uko igitaramo cya The Ben kiba. Uwamugejeje yarangiza akamubwira ngo kubera ukuntu uzacurangira abahanzi bagiye bakomakomeye, ngo ushatse wansanga muri hoteli, ngo indirimbo bazaperforminga ukaba tuzirepeta, ngo kandi wibuke yuko ngo witwa Kevin kadafite indirimbo bita Ndamutatamura, ngo gerageza uyirepetere hano cyangwa umbwire niba byakunanira utaha udacuranze. Amakuru ari kuvuga yuko widiga mifuka akimara gukorera massage mu ruhara rwa Papa Bebe rumaze gucya, wazamutse mu kajwi karyoshye arangije abaza Papa bati: "Ese niki cyatumye umpitamo mu ba DJ 1600 bari i Kigali?" Ngo Papa Bebe arangije abwira DJ ati: "Impamvu twaguhisemo ni uko ari we mu DJ ufite ubushake kandi ukizamuka." Gusa abahaters bakomeje kuvuga muri comment ngo impamvu bamwemereye ngo ajye kudija mu Bugande ngo nuko ari we mu DJ uri tayari gutanga ibintu bya kocini kwa ndani kwa miswagege kugira ngo azamuke. Ikikubwira ko uyu mwana afite ubushake bwinshi bwo kugera mu gasongero mu bintu by'ubuDJ ngo nuko na tike yamugejeje mu Bugande yayiyishyuriye, ngo cyakora bari kumuha icyizere yuko ngo namara guperforminga bazayamusubiza. Ngibyo no kubona ayo mafaranga yiyishyuriye tike ngo bikaba bikiri mu nkuru kandi bari kumubeshyera abahaters. Ngo gusa amakuru dukura mu bahaters ari kuvuga yuko uyu muDJ yageze i Kigali agahinda karamutamiye karamuhinduye umugore, ngo kubera yuko bivugwa yuko ngo bamugejeje mu Bugande barangiza bakamutamira, bakabuza umusuwagege, bamubwira ati: "Humura, wowe uzacurangira The Ben, nuramuka uduhaye umusuwagege tukishima." Uyu mukobwa agahinda kaje kumukindura, ngo ubwo yari azi yuko agiye gucurangira The Ben barangiza bakamushyira mu bahanzi bari bucurangira abantu bari gushyushya stage, ngo abahanzi baho barangiye bitwa ba Budumurasi nabo bita ba Ragadi. Ngo The Ben yagezeho ngo umwana ari guhindura icyangwe, ngo ategereza ko bamuhamagara ngo aze amucurangire araheba, ngo atangira kurira amarira, ngo ku buryo yarize nka 20 z'amarira. Ngo uyu mwana yakwibuka ukuntu bamurepetesheje izo bita za ndamutatamura, ngo umusuwagege bakawukubita intoboro bakenda kuyimura, ngo yarangiza agahinda kakamukindura. Ayiwe, ariko aba bahaters ba Muyoboke na DJ Flix bari kuvuga ko bageze mu Buganda aho gukora ibyabazanye bagatikagurana, barashaka kugera ku ki? Ariko se ko nta nduru ivugira ubusa ku musozi, baba baratamiranye koko? Reka ntangire mwiyumvire. Hari abantu bakunda ubusize bwacu bazabugwa inyuma. Ba papa banyu, ba daddy banyu baradukunda, mwebwe nta nubwo mushyushye. Inkuru ya DJ Mifupa ikabamo Papa Bebe, ikabamo umuhanzi, ikabamo Narongo. Papa Bebe aricara arareba ati: "Ariko ninde ngomba kujyana gucurangira uyu muhanzi ngo abe official DJ?" Uyu muhanzi yari afite igitaramo i Yeriko. Mu DJ nawe arangije akagura agaterera hejuru ati: "Nyiri umu DJ uzamuka ni cyane." Ati: "Bariya bamaze gukecura." Ati: "Ni wowe ukenewe." Ati: "Ikindi ugomba kugenda n'indege." Ati: "None si gahunda y'itike?" Ati: "Rero reka nkwereke, dufite ibintu byinshi. Wowe katisha itike, tuzagusubiza amafaranga tunaguhembe." Mifupa arangije agenda aseka nk'imbeba yabyaye umuhungu. Akagura akabangira ingata. Akabangira ingata, dore ko nabonye anareshya nk'igihembwe cya mbere. Andi makuru mugomba kumenya y'iyo nkuru y'uwo muDJ ni uko kuva yagera muri Yeriko yaryamanaga na Papa Bebe kugeza igihe baviriye i Yeriko. Umwana aragenda, umupuri barapurika benda kuwushwanyaguza, agaruka yabaye ubusenzegeri. Nk'akayunguruzo. Papa Bebe yagize atya aravuga ati: "Muhanzi rero, sinshaka ko dutwara abanyamakuru b'abacurabwenge, turatwara ibi birimarima by'inkundarubyo." Bimwe bitazavuga ukuri. Biba bigenda aho bigeze bishootinga n'isazi biyibona bishootinga. Oya, biriya ngo iyo bihaye ibiryo bikarya biba birangiye. Uyu ngo biba byarangiye. Hari videwo yacicikanye muri icyo gihugu ijyanye na gahunda porogaramu. Uwo mukobwa ni nawe wararanaga n'umuhanzi muri iyo hoteli. Aravuga ati: "Ibi bintu bimaze kuba too much." Hibukwa ikariso. N'ingutiya yakuruwe ubwo umuhanzi yari yataramiye igariraye. Bavuze abantu babiri, ntabwo ari Ben gusa bavuze, sibyo? Bavuze muri radio ibihe byose, bavuga na Ben. Njye nagira ngo umenye wenda uri close cyane yawe ni manager cyangwa ni Ben. Oyo, njye nagiye nasabye akazi, njye nagiye mu kazi nk'umu DJ wagiye mu kazi, ngiye gukora performance. Numbwira ngo turi close, nta muntu turi close mu kazi. Njye nasabye akazi k'amazi. Akura umuhanzi ngo gusaba collabo Ben, si umuhanzi ngo gusaba management ya Ben collabo cyangwa udunshuti. Niba nasabye akazi bakakama, that's it. Then ndaba close gute ngiye ko nari gufamili wa The Ben, ko nari iki? Ariko wakomeje kwibanda cyane kuri The Ben. Sinzi niba wenda mwagiranye ibihe byiza gusa, kuko mu nyandiko nagiye mbona igitaramo cyari gishingiye nuko ari wampaye akazi. None se nibande kuri nibande ku bamvuze se kandi utari wampaye akazi? Abakuvuze Alex.